Nacumuye iki? Mana, nacumuye iki? Ni iki gituma abandi bakobwa bahirwa njye simpirwe? Ese Mana, naba ndi mubi? Ese naba naravutse uwanjye yarafunzwe nk'uko mbyumva? Cyangwa mubo waremeye abagabo njye sindimo? Mana, nacumuye iki? Abandi bakobwa tungana barahetse, njye nkomeza nirukanka nk'uko bivugwa. Gusenga niho mbarizwa, ariko disi sinjya nsubizwa. Mana, nacumuye iki? Nacumuye iki ko mama wambyaye agahinda ari kose, amabere ye yikora buri kanya, yatumirwa mu makwe y'abandi akumva igishyika ari cyose? Iyo ahagaze arebwa, yumva ari we isi yose iri kuvuga, akibaza impamvu njyewe ataranshyingira. Mana, nacumuye iki? Mana, wankundiye ukampa uwo mukunzi, ko namwitaho biruta ibi by'igishenzi. Abagize amahirwe yo kubabona babapfusha ubusa, ntibabitaho nk'uko bikwiye. Ibyo nabireba bikantera intimba, nkibaza icyo njyewe nakugomeye. Mana, nacumuye iki? Mana, wansubije ukankuraho aya marira ndetse n'iki gisuzuguriro. Mana, ese nzimanike? Byibuze se nzamuhonge ibyo ntunze byose? Ese byibuze nzajya mbona uciyeho wese numve ko ari umukunzi wanjye? Mana, nacumuye iki? Mana, ahari naba mfite icyaha nakoreye mu nda ya mama. Ese wakinyeretse mu nzozi, byibuze nacyo nkacyicuza, nkatana nacyo, ariko nanjye nkubaka nk'abandi? Mana, ese guheka ntabwo byambera? Kugira abanyita mama ntabwo byambera? Mana, nacumuye iki? Ibaze ko umbonye wese ambonamo maseri, byatinda ati: "Ahari usigaye warabaye diyakoni, niwe utwaza pasiteri ibitabo." Kuba mbimutwaza si icyaha, ahubwo icyo nibaza, kuki yerekana abandi, njyewe akabura uwo yangenera? Mana, ko ari wowe ugena byose, ni kuki ari njye mukobwa uhorana igisuzuguriro? Mana, shyiraho iherezo umubabaro wanjye uzwi n'amashuka ndetse n'umusego. Mana, mbwira turi twenyine babiri, mbwira icyo nacumuye. Ahari wenda naba nzira icyaha gatozi, ariko nabyo ubanza nibeshye. Mana, nacumuye iki? Ko nzi ko watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo adupfire, mu bo yapfiriye njye naba ntarimo? Mana, nacumuye iki? Abandi bagira n'amahirwe bakabona ababatera inda, bakabihakana, ariko byibuze banabyaye. Njyewe n'ayo mahirwe narayabuze. Mana, nacumuye iki? Nacumuye iki ko nkibaza kenshi nkakibura, kugeza aho mbona n'umunyonzi ndetse n'agafarini nabavugisha bose bakansubiriza rimwe ngo: "Umukecuru wagumiwe gusa." Mana, nacumuye iki? Ese umunsi mvuka nta mugabo wavutse kuri uwo munsi wangenerwa? Mana, nacumuye iki? Ndamutse ngize amahirwe yo kubona uwo mukunzi, namusegura bigatinda, namusasira, sinamuraza ivure kuko ari ah'abana n'abagore, namureka akarara irwuririro, najya mpindukira nkamubwira nti: "Ndagukunda." Yankundira akabisubiramo bimwe by'abazungu ati: "I love you." Byatinda nanjye nkamubwira nti: "Nakupenda sana." Mana, nacumuye iki? Munyoherereze byibuze nture mu gituza cye, abe mu byano byanjye, mufate mu gihumbi nanjye ansubize, mubwire ntikabyare, ambwire ati: "Tubyare twembi." Mubwire nti: "Ntugasitare," ambwire ati: "Mpore." Mana. Wamunyoherereje nubwo namubona mu nzozi, ko ifoto ye itazigera iva mu bwonko bwanjye. Iteka najya mubona nkabona ari rya joro rito njya numva bavuga. Mana, amarira akomeje kundenga. Ibyo nibaza byo ni byinshi. Ngera igihe nkumva ndi nk'umusazi, nkababazwa n'uko byibuze ntari no ku gasozi ngo mbyitirirwe ndiwe. Mana, nkora iki? Ntakambe nte ko n'abapasiteri bandambiwe? Njya mu butayu, nkivuruguta mu mazi, ariko ibyanjye byaranze. Mwami Mana, mbera nka wa murwayi wari uri ku kidendezi. Byibuze aka gahinda niwe wakumva. Mana, nacumuye iki? Ese byibuze byaba ari bya bindi numva ngo ifumbire y'umukristo ni ibigeragezo? Sinabimenya, ubushake bwawe nibwo bubizi. Kuba mvuga ibi si uko nkwitotombera. Mana, igihe uzabigenera nibwo nzasubizwa. Gusa ntibizatinde birenze aha, kuko umutima wanjye urasuherewe. Nibaza niba ntawe kunsusurutsa uhari nkabibura. Mana, nacumuye iki? Mana yatabaye Isaka, ikambutsa Abisiraheli inyanja itukura, nacumuye iki? Igisubizo cyanjye ni wowe ugifite, kandi nzi neza ko ufite inzira nyinshi zirenga ibihumbi. Muri izo nzira ufite, nanjye geni yanjye. Mana, nzagarukana amashimwe n'ibinezaneza, ndirimba zaburi yanjye.